Yes, amahoro. Wowe ushaka iterambere, wowe uhora unkurikiye, ushaka kwibikaho imari zigiye zitandukanye, cyane cyane ubutaka bwiza nk'ubu ngubu buba burimo ndetse n'inzu yo guturamo. Ahangaha ni mu Karere ka Gasabo, ndetse ni mu Kagari ka Butare, Umudugudu Nenyura. Nkuzaniye ikindi kibanza cyiza guhera kuri utwo tuyenzi gusubiza haruguru, harimo n'iyo nzu nini. Iyo nzu nini bigaragara ko yubatswe kera. Ni ubutaka bunini bufite ubuso bugera muri metero kare 500, ndetse harimo n'iyo nzu. Biraterwa n'icyo ukeneye cyane kuruta ikindi, kubera ko byose biri kugurishirizwa hamwe ku mafaranga make, miliyoni 5.5 zonyine, ukegukana ubu butaka buri muri Kigali, burimo inzu. Inzu ifite ubutaka bungana gutya. Aha ndi kukwereka ni munsi y'iyo nzu, kuko naho ubwaho harimo ikibanza kirenga. Niba ukeneye kuba wagura iyi nzu, reka manze nkubwire ko aka kanya utararenga ahangaha, banza unyandikire kuri iyo nimero ya WhatsApp cyangwa se unampamagare ugure iyi nzu. Aha ni ku muhanda, iri iruhande rw'iyi santere. Umuhanda uyigeraho nguyu, urabona ko haba imodoka, haba ndetse n'akamoto karahagera, aho waba uturutse hose muri Kigali. Yemwe, ni ahantu heza hari umwuka mwiza, ngira ngo murahabona. Hakurya ni ahantu hakiri ibiti kandi ari no mu mujyi. Muri make ni n'ahantu heza ushobora kurerera abana bawe kandi ari muri Kigali, bakagira uburere. Noneho muri kino kibanza cyangwa se muri buno butaka bufite ubuso buhagije, harimo inzu iteye gutya, y'umuntu wiberagamo. Urayibona, ni inzu nayo nini, ushobora guhita uyibamo cyangwa se ukayikorera amasuku makeya, ukabona kuyibamo ku mafaranga make, miliyoni 5.500. Uraza ugura iyi nzu ndetse na buriya butaka bwose nakweretse buri munsi y'inzu. Ndetse si bwo gusa, kubera ko haruguru, ahagana haruguru aha ni imbere y'iyo nzu, naho twakwita mu mbuga. Urabona ko ari ahantu heza cyane, kandi iyo uhari uba witegeye n'umujyi wa Kigali kuko haregutse. Ariko aho iyi nzu iri ho harateretse, hameze neza, ntabwo ari mu manegeka, nubwo hano hantu iriho hegutse ku buryo uba ureba. Urabona ko haruguru y'inzu hariho ubutaka nabwo buhagije wabyaza umusaruro mwinshi. Kuri aya mafaranga make waza ukagura iyi nzu iri muri ubu butaka. Urabona harimo n'ibiti by'imbuto, nabyo n'indi nyungu, ushobora kubibyaza umusaruro gake gake. So nyandikira rero, uze dukore ibirangira.